Nimba ugazitwa zontro se nago zizi wowe. Bro, iwanyu mufite akarima k'igikoni? Ntabwo bahinze. Ntabwo bahinze. Ese wanasa nk'uwahinze? Agasa n'uwahinze. Reka tureshe. Kora muntu aroroshye. Aroroshye. Uziko azimbishe, bro. Ntabwo yakemera kukora. Imana zo muri Congo, ubwo urumva ni biriya bya baryangombe bya binga, biriya ntabwo byari ibintu. Byaranga ni idini ryagiye ryaguka, niyo ko umuntu yaza n'idini rikaguka. Byari idini, kubandwa, idini ryitwa kubandwa. The Choice Live. Ladies and gentlemen, welcome to the show. Big up on yourself. Yeah, producer himself. Welcome, brother. Johnny Quickly. Mzeneza. Johnny Quickly. Namahoro. Mwita Johnny Quickly. Yeah, Johnny Quickly. Yeah. Vuba vuba chan. Yeah. Na gutindi imbere. Yeah, microphone a little bit close at your mouth. Yes, sir. Yeah. Nishimiye kubakira muri The Choice Live, man. Ojiano, natwe turishimye byatari. First of all, abasani benshi bashaga hano babwira Johnny Quickly, Johnny Quickly, Johnny Quickly. Be like, man, umutipe nzahura nawe ryari. Yeah. Guess what? The guys here. Yeah. Room producer me is a man. Yeah. Uri kubikora kabisa. No, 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 vaga verses aho Rick singavuga umunigaya rarakaye. Umunigaya rarakaye. Ariko bro, kudusha po kabisa. Gangster rap urayikora wishyizeho umutima. Kandi kumva ko ebana bikurimo fresh. I like it. Thanks my bro. Nari nzi ko icyo gipfa kutagihorana. Oya, gishyiraho rimwe na rimwe. Oya, ntabwo ari everyday, ntabwo ari everyday. Gishyiraho rimwe na rimwe, gishyiraho rimwe na rimwe tu. Uno se ubu najya gukora gahunda z'isuku gute nyambaye. Ntabwo bishoboka. Ntabwo bishoboka. None se ufite igisebe, ufite inkovu bimeze gute? Iyi ni inspiration nakuye ku muraperi, ariko nyine ntabwo nyine. Ntabwo ari ngombwa ko muvuga. Ntabwo ari ngombwa ko muvuga. Byibura wowe wagihaye meaning? Yeah, kuko ko numuntu ngiye mfatira inspiration wenda uburyo career ye yayikoze neza. Ikagenda neza kandi numuntu nyine mfatira ngiye kuba nyambaye nyine num feeling nk'umuntu tu. Yeah. Kugira inspiration si kosa bro. Ni fresh, ni fresh. Ni ibintu byiza cyane. That's very nice. Holix numwe mu rapper bakaze Brenda. Dufite hano kabisa. Ngiye natangiye kumwumva vuba ariko I'm really convinced. Nabaye convinced bya hatari akubita imirongo hari ahantu wakubise umupepe ngo w'umu DJ ngo waje vuba ngo kugira ngo arye y'ubusa. Oya ukuntu bimeze njyewe buriya iriya ndirimbo yitwa kane ukuntu nayanditse njyewe nayanditse mbona nitegereza ibibazo byose biri muri mu rubyiruko nsanga n'ako kantu karimo. Ukavuga gute ngo hari akadini kaje nk'uwo DJ ngo karya y'ubusa buri kana kavumbutse vuba. It's general, right? Yeah. Ni muri general. Kavumbutse numvaga ari akana ngo hari akana kavumbutse. Oya. Ni rusange. Muri rusange ntabwo nakubwiye. Buri kana kavumbutse vuba kigira DJ ngo karya y'ubusa. That's crazy. Oya, njyewe narabibonaga. For real. Yuko hari abantu benshi baza mu bintu batabizi nyine tu. Just for kuba ko nyine ngo ubona ngo DJ Philpita abikoze nanjye se buriya byananira. Ahita mbyuka ejo bundi ndangije amashuri n'anakangaye. Ahita ngo bitanze ngo ndi umu DJ kugira ngo urure ibiceri by'abantu gusa nyine gutyo. Muri make track yavugaga kuri kane ziri hano hanze. Za kabiri. Ubwo nazikubye kane. Ok, ubundi zisanzwe ari kabiri. Noneho ibyo bari too much ziri kuba zikaba kane. Kabiri bisobanuye iki? Kane bisobanuye iki? Ntabwo wisanyura. Meruka, meruka isenali. Ni imvugo zashwi. Ni ibyo dukoze bre. Ok, bagusa. Sabunsa abantu. Si Brenda ntabwo wabinkora. Ni ukuri ni kabiri. None se ngo. Bagize amahirwe ukazamo nkabikubaza. Kabiri ni slenge yo ku muhanda ni nko kurengeza nyine tu. Uba ushatse kuvuga icyo ubwivuze kabiri. Like nyine kabiri ntako ni mu buryo bwo kubeshya. Ni ukuvuga ni injuga nyinshi zuzuye hanze nyine. Kabiri ni injuga zuzuye hanze kabisa. Kabiri zabo buri kana kose kavumbutse kaba kadije ngo karya y'ubusa. Hari no Musanimani ngo wavuze ibintu bya repo. Bya repo, fofo, hari abantu bagiye. Njye narebye muri rusange, ntabwo nigeze mpointingaho urutoki abantu bavuze ngo ni. Ngo ni diss track. Ntabwo ari diss track.
yango mari maze amezi agera nko murani kozwe urukumva icyo gihe twatumye icopish twakoya na Juni quickly ntagari ingoma yari kuvuga ngo ni distract na mu na pointing anavuze nyine muri rusange abantu bose nyine tu ibibazo byose nabona urumva hari abantu bavuga uti lebo ni ibisazi kandi icyo gihe nge na MD muri lebo ari mbizi andi kubona ko ibintu bizacamo icyo gihe nyine tu ahubwo igihe n'iki kintu numvise babwiye niba ndi kukibuka neza like ngo birashoboka ko bavuga kuba disinze is either wayikoza hari cyangwa wari kuri track wowe ni kimwe icyarimo ni iki wahari kora bo mwari mufitanye bakaza kugukuramo cyangwa wayi recording zahari ko na wakora muri ya studio yakoreragamo muri ya studio wakoreye mu indirimbo izo ni rumors narega abantu bavuga ibintu byinshi zo trap na gara recording ya muri trapish eh yari recordingiraga mu barakoranaga eh twari recordingiraga muri bore imwe ariko ntago twiye duhura ntago twiye duha visa nuko twa ni kept ya naga ari kept nje navaga nazaga avuyemo nawe akaza mvuyemo Johnny quickly my brother you get ni ukora iri amiriro yose yewe tu production wayitangiye gute ibirebire ariko nabitangiye niga nyine tu niga ndavuga ati why se boro kwese ngiye nabikora first of all muziki ngiye narakundaga cyane tu ndavuga ati reka nange ngerageze ndebe niba nabishoboka maze beat ya mbere baniga twari turi kumwe navuga ati ahubwo wowe urimo nabyize yagiye kureba tutorials hari rya rukora beat ya mbere ikibazo kirakomeye ariko ni muri 2021 2021 sinano wakuye inspiration like inspiration naivanye ni mu youtuber un beatmaker bita Simon Savida niwe warebye ubona ibintu akora ya my inspiration sinzi nimba yakumva ariko yanyumva ariko ya my inspiration ikomeye kabisa uravuga uti vibes mu producer nkawe ukorana n'abantu ba trap eshanu bakunda hip hop biza zimeze gute kubera ko akenshi twakira producer nta namuze ngo vibe bimeze ite yuri kumwe n'abantu ba hip hop wowe ubyumva gute okay sinavuga ngo vibe bimeze uku ariko nyine ubona ibintu byihuta tu ubona ibintu byihuta byatari ukabona umuntu araje kuzi ngoma ne very complicated cause yeah na gukorera abandi bahanze batari aba rapper narabakoreye cause abandi barahari Juni Quick international barahari ari naba Brazilian aba ni international naga ro mu producer wanga gutya mu gihugu yakwereka ibintu byinshi byinshi byata ubwo bahe baranbi nyine wakoreye amazina like the Benny cyangwa se ya ari ndirimbo nakoreye shema ariko nanga irasohoka tu okay that's great honey fresh cyane so ni Holics they say na Johnny quickly the producer bakaba bafite project batuzaniye rero mutubwire ho the details about this project muhuriyemo yani igikorwa ni cya Johnny quickly ni mixtape twashyize hanze haciyemo imitsi ibiri igiye hanze vuba kabisa ni mixtape yitwa Redemption ariho Bruce the First ariho Mistake ariho njyewe ariho Storm ariho T ariho n'uwo bita KV ni umurapiro urenze cyane wo muntu zo muri England ararenze byata ariko ni umunyarwanda iyo ngiyo rero akaba ariyo project Johnny quickly yashyize hanze vuba ahangaha ariko nanjye mfite project ariko ni boro yitwa Imandwa iri kuri same project niya quickly ni brand new video ariko iri kuri channel yanjye abantu bajye kwireba ko ya Johnny quickly na KV niko muvuga wo muri England niyo yitwa Man with Plan and then we man go and we na Johnny quickly you get it ninaifite video oh
Yeah. I guess we should first watch it, kuri the Choice Live, and then on out kagaruka mukanya gatoya cyane. Make sure you guys go stream Redemption. Ni project ya Johnny Quickly, ni mixtape iwe kabisa za producer kumwe na rapper bench, muko bivuze including yourself, Big Boy from UK, and this guy Mistake. Nobody who nobody no man doing shiny. Yo, let's watch the video. Imanuga will be right back, man. Let's go. Boom. Move. Tumwe nandi madini y'ingoroshi nigga timi ndacanga nka gamburu konjo mbidoda nk'ikoroshi barahinga nje nkabo umusoro myinzuba kigeretse ugipe akonoshi ibinyoma bitunza batombotse uruganda rugizwe n'abamotsi ikijujura fite ebuntu nigga nkurya kapu muzimu wa koroshi umva fasi y'uburozi ndazimya kunyumva uvuga abakorozi nabikwiye ku mwami wa kera mutara wabyanze agacyura abakoroni yazize urushinge nge nzazira kwivura umwanzi binaka ari komedi kumusozi yavugiye ikondera nika kondera simbu inzogera ndababuza kugana kukongera nakurya usamba nka kati iri kumbeba y'inkagu na hasi iri kunzema ibimatira kwambara izo meta nabuze aho mpera mu kigira ntabwo ari buroke iyo nteka iracyoreka mu muco w'iwacu abahinzi iyo habuze ikimba basingiza nkonjo batamba ibitambo bataka imigisha ku mana ziva muri kongo kakanivo unzwe n'inyama zazira ukuri sinamira dodo ubwoko bw'imboga dushoboye kurya zonto ibyaje biboga amatunda bigera igicuku bisinyira lebo ndakibaza nimba washinga izo lebo bagenda n'ikimuri breno kuko rapa yanyweye isigara ntiyasinya pepo ngasakurekepo jimba n'ipindi zo putu zitemo ndabyimba natari na peho nataye izi switi zishyushye njya kwaka amafunguro iwabo wambeho ubwayo mucika ibigiriye ishyamba irasheta ngo yurigizeho icyo cyane kitazi se kigize radiyo kirirwa cyabira hip hop reka umunsi umwe zahuze nawe kukumena impanga bizaba na tita mu muco w'iwacu abahinzi iyo habuze ikimba basingiza nkonjo batamba ibitambo bataka imigisha ku mana ziva muri kongo kakanivo unzwe n'inyama zazira ukuri sinamira dodo ubwoko bw'imboga dushoboye kurya zonto Uru bro, Holyx, man, you better than most, brother. Uru nze kabisa. And of course, nimoku kundu kuna wa rapa mu nimoku connecting gakondo y'urwanda like how to komoka, how to va na hip hop ni style abantu bumva ko mwayikwe muri US ni cyari ko ukuntu muri kwihoza n'ibintu bya hano. I like it. Shingiye ku muco wacu gakondo ya gangster kabisa kubera kwerega bira biboro by'ibyivugo n'ibisigo n'ibiki ni hip hop culture ya ni hip hop culture cyane cyane ko iyi proje ntabwo ari proje ni proje ishingiye ku muco wazimye wo kubandwa bagakera urukumva ariko ngiye mba mbyikuraho nk'umurara urukumva mbavuta ngiye na murara wabandwa reka urukumva ngiye mba mbakatira nk'umurara nyine tu ariko urabizi ko uwo muco wabyabaye kirazira biba ibintu nyine bya biraho ngaho nyine bya gipagani biracika ariko indirimbo nyandika navugaga ku muco wa kera wazimye uburyo ngiye nigeze kuryama nkarota nkabyuka imandwa baringa indi imbere iri kumbwira uti wowe cira gatatu hasi ayo macandwe yawe nyabyazi imiringa noneho ubu umukire ni iki ndamukatira nkabwira uti namurara ujya muri izo boro ndamukatira nkabwira uti reka ni story imeze gutyo ariko nyine ni boro ishingiye ku muco wa kera wazimye navuga ko ari idini ni idini niba abantu bazi boro za baryangombe abacwezi barabizi ahubwo ubimenya gute ko mbona wari umujenzi uri ejo bundi se nabutse nka nyuma bibiri duba bibiri gatatu you understand ariko ibaze ngo mutara byagenze gute mutara ndavuga uti nabikuye ku mwami mutara wabyanze agacyura abakoroni
mutora bizi ko mutara nyine yarabyanze hanze ibintu by'ubukoroni ugiye muri story ngiye kugenda kubyo nize ngiye mu ishuri ntabwo navuga ngo ndabizobeyemo cyari ariko nyine nureba neza uzorasanga mutara yararwanyije abakoroni agasanga ubirukana none bakamutera urushinge navugaga navuze yazize urushinge nyenzazira kwivuna umwanzi ibi ntago ari comedy niko navuze nyine we yazize urushinge abazungu bamuteye kwa ko nyine ba ni story abantu babizi ni birebere bya tatari kwivuna umwanzi se bitaho bihuriye n'amakuru y'ibiriti yawe igiye muri rapopo na ni culture hip hop nago hip hop warapa nyine utikinye nyene to for ako kawe kagomba kuzamo kawelewe kwikina arakora avuze ngo twebwe ngo iyo ijya kumera nk'ari chorus y'indirimbo iyo habuze umusaruro hari uko bivuga nuko ijambo ricitse ngo umusaruro babaze imana zi ukavuga gute mu muco w'iwacu iyo abahinzi babuze ikimba basingiza nkonjo ikimba ni slenge umufungo ngira ngo urafata noneho nkonjo yari imana basingizaga kera nyine mu gihe cy'imandwa rukumva abantu z'abahinzi babo barahurije bya hatari abantu bari guhinga noneho ugahita uvuga ngo wowe ushaka kuvuga ko utagenda kimwe nabo nyine oya ngiye mbita nkomeza mvuti batanga ibitambo batakira imana ziva muri Congo urikumva ko biriya imana niyo ndashingiye ku muco no mu mateka ukuntu bimeze ko biriya biboro ni ibintu byavuye Congo ntago ari ibintu byavuye imana zo muri Congo se zimeze gute imana zo muri Congo ubwo urumva ni biriya byaba ryangombe bya binga biriya ntago byari ibintu byarahaga ni idini ryagiye ryaguka niko umuntu yazana idini rikaguka byari idini kubandwa idini ryitwa kubandwa ari naho havi imandwa nayo title ya track akobora ariko nashaka kukarangiza ugashyizemo n'imbaraga ngo mu muco w'iwacu y'abahinzi babuze ikimba basingiza nkonjo bataka imigisha urukumva basaba imana ziva muri Congo urukumva noneho cyaseretse ukuntu ngo utarya dodo ngo kanivo nunzwe n'inyama nzazira ukuri sinamira dodo ubwoko bw'imboga dushoboye kurya zontro nizihe zontro zonto zonto zontro ok kurumvikirimo ibintu se oya reka ntabwo ari biriya ni slang yego asusa zontrose ni imboga zitwa zontrose ntabwo zizi wowe bro iwanyu mufite akarima k'igikoni ntabwo bahinze ntabwo banasa nk'uwahinze agasa nk'uwahinze uramuntu aroroshye aroroshye uziko azimishe bro ntabwo yakemera kukora izantoki bagutije isuka kabisa cyangwa uri kuyigera yitwa Holix ari kumwe na Johnny Quickly one of the eyelist icons dufite muri hip hop yo mu Rwanda ushobora kuba mutabazi cyane ariko njyewe I can see future very bright big time so make sure you go and then stream your mixtape ya Johnny Quickly abantu bayibona hehe kuri Johnny Quickly kuri mixtape iri kuri Johnny Quickly ariko iyo video y'imandwa yo iri kuri Holix kuri YouTube channel yanjye audio zindi ziri kuri YouTube ziri kuri YouTube gusa kuri Spotify kuri Audio Mark ni Johnny Quick okay ni Johnny Quickly iri kwa Holix aso same I like everything about you guys keep doing what you're doing gangster izere kumani zabafasha kabisa kugera kure cyane unfortunately time ya dusize and you know we supposed to be actually signing out twakwikuba dusigning out right now tuzongere duhure man dufite time ihagije you understand what's your last word muri show niki wabwira abantu abantu nabakaga support kuri hip hop yacu atari njyewe gusa n'abaraperi muri rusange
uri umuntu wese ukunda hip hop ashyigikire hip hop uko ashoboye nyine tu niyo no dashyigikira ngiye uzashyigikire Kenkesha uzashyigikire Bruce the First uzashyigikire Ishkeven uzashyigikire undi muntu uwo ari we wese bose uzabashyigikire nari bikabije ari tubora hano twahe tunyisobye nk'amasegonda nk'abiri tu amasegonda abiri ntabwo bitinda urajya uhitamo umuntu umwe muri aba ngiye kukubwira Quick one. A bulldog cyangwa Riderman? Buddha. Betray cyangwa Bushari? Bush. Ishkevin cyangwa Dani Nanone? Ishkevin. Sariko D cyangwa Nasty C? Nasty C. Drake cyangwa Kendrick? Kendrick Lamar. Bruce Melody cyangwa The Band? Sanga ntabwo mbizi kabisa nibisazi. Ibyo ntabwo wabyivanga ntabwo wabyivanga ivuyemo Zero Trap cyangwa Keshat Inare gabanya for him muzizi nibwi Yo, urakoze cyane man, big shout out to you guys and I wish komanda bana bakurikira kuri platform zanyu bakagira ibintu byiza mufite Juni quickly Instagram yawe ni gutyo and then Juni ni nk'umukinyarwanda Juni Juni quickly no kwihuta kwe tumwita vuba Juni quickly and then Holix ni Holix at Holix kuri Instagram kuri YouTube naho ni Holix kuri Audio Mag ni Holix kuri Spotify ni Holix and hose wakandika Holix wamubona kabisa kuri Twitter hose ni Holix Evan, I'm gonna cause kabisa. Amoro masa man. Take five, bro. Juni, quickly. Keep doing what you're doing, man. Yeah. Umuntu wese wadukurikiye umunsi was a pleasure, man. Mwakoze kubana natwe this Friday. Make sure you go outside tonight. Party in your own ways. Feel Peter Brenda is in a DJ. Next time. The Choice Live.